amahoro n'amahirwe nshuti za kadasohoka zikurikira ibiganiro tubagezaho kuri duhugurane ikinyarwanda. Reka twizere ko meze neza aho muri hose, mwaba muri Rwanda ndetse no hirya y'inkiko z'u Rwanda ndetse n'abari bwota amasimbi, rwose reka twizere ko meze neza. Uyu munsi nabateguriye ikiganiro nanone kijyanye n'imigani y'imigenano isobanuye, aho turi buze kugaruka ku migani icumi tukamenya igisobanuro cyayo ndetse n'aho umuntu yayikoresha n'igihe umuntu yayikoresha. Tubahaye ikaze. Umugani wa mbere uragira uti, akazarusenya gahora inyuma y'inzu. Ngo akazarusenya gahora inyuma y'inzu. Uyu mugani uhwanye n'undi uvuga ngo akazasenya dahwe gaturuka inyuma ya Remera. Ngo akazasenya dahwe gaturuka inyuma ya Remera. Dahwe na Remera ni imisozi ibiri iteganye. Umusozi wa Remera uri inyuma y'umusozi wa Dahwe imugombwa, ubungubu ni mu karere ka Gisagara. Rero uyu mugani akazarusenya gahora inyuma y'inzu, cyangwa se akazasenya Dahwe gaturuka inyuma ya Remera, bishaka gusobanura iki? Hano bishatse gusobanura ko burya ibyago ibyo ari byo byose, ibyago umuntu yagira abiterwa n'abaturanyi. Burya musanzwe muzi ko ururimi rwocywa n'urundi. Ururimi rwocywa n'urundi, igihe ari cyo cyose ucecetse nta byago wagira, nta kibi bakuvugaho, kuko utabumbuye umunwa ngo uvuge, nta wagira ibyago cyangwa se agire icyo bamunenga. Ariko iyo uvuze, hari igihe uvuga nabi cyangwa ukavuga ikindi kintu kikababaza umuntu muri kumwe agahita guhindukira. Rero akazarusenya gahora inyuma y'inzu ni ukuvuga ngo ikintu icyo ari cyo cyose kigukikije nicyo gishobora kuzaguteza ibyago. Aha rwose birumvikana. Ni ukuvuga ngo no kugira ngo Dahwe igire ibibazo, Remera yabigiramo uruhare. Tugiye mu mvugo isanzwe, buriya tugiye mu mvugo isanzwe, nuko burya ibyago tugira biterwa n'inkike zacu cyangwa se abaduturiye. Rwose ahangaha bishatse kuvuga icyo kintu cy'uko iyo umuntu aturanye n'undi hari uburyo amubanira. Iyo umubaniye nabi, icyo gihe agutera ibyago. Cyangwa se wamubanira neza, icyo gihe bikaba amahwi. Rero ikintu icyo ari cyo cyose kibi gituruka ku kigukikije, yaba ikintu cyangwa se umuntu. Uyu mugani niko twawusobanura. Umugani wa kabiri uragira uti, akazi k'umusebeya kaba kari no ku mwungo. Akazi cyangwa se umuzi, umuzi w'ikintu, akazi k'umusebeya kaba kari no ku mwungo. Buriya abavandimwe baba basangiye ibyiza n'ibibi. Abafite icyo bahuriyeho burya basangira ibyiza nk'uko basangira n'ibibi. Ahangaha bishatse kuvuga ko burya inshuti nyanshuti zisangira ibibi n'ibyiza. Abafite ikibahuje basangira byose, ari ibibi ari n'ibyiza. Cyo bishatse kuvuga ko akazi k'umusebe yakaba kari no ku mwongo. Umugani wa gatatu uragira uti, akazi umugabo
ntatingata akazi y'umugabo ntatingata bishatse kuvuga iki bishatse kuvuga ko icyo umuntu ahuye nacyo uko cyakomera kose burya ntagomba kurekura oya ntugomba kurekura ngo manike amaboko ahubwo ugomba gushaka uburyo uhangana nacyo ukagitsinda cyagutsinda nturekure ntumanike amaboko ugashaka andi mayeri ugomba gukoresha kugira ngo nawe urebe uburyo ki wagitsinda wagwa ntugomba gukomeza kurambarara oya ahubwo ugomba guhaguruka ugakomeza ugahangana nicyo baciriyeho bavuga ngo akazi y'umugabo ntatingata umugani wa kane uragira uti akeza karashakwa akabi kakizana ngo akeza karashakwa akabi kakizana burya mu buzima busanzwe bwacu umuntu aruha ashaka ibyiza ariko ibibi ibyago byo rwose birizana uyu mugani rwose ndumva usobanutse ko akeza karashakwa akabi kakizana ntawe ugera ku byiza atabizicyuye birasobanutse ariko ibibi ibyago ntubyihamagarira ahubwo byo bihita byizana nubwo umuntu wenda ashobora kwikururira ikishi ariko akenshi ikibi kirizana umugani wa gatanu uragira uti akeza keza inda akeza keza inda kweza akeza keza inda uyu mugani ushaka gusobanura iki ni nk'aho twavuze tuti isuku igira isoko ni nk'aho rwose twavuga tuti isuku igira isoko burya impamvu inganuro icyo ari cyo cyose kiba gifite imvano burya rero muribuka wenda abakera cyangwa se abafite imyaka yisumbuye bashobora kuba babyumva banabizi kera habaga hari umuntu ushaka kugira ngo ati rugondo yanjye ati rumva ishaka ibi rugondo ni ubwoko bw'inzoka yagiraga iki abanyarwanda baciragaho bavuga ngo ni inzoka babaga bafite nibura ku buryo yaba ibategeka kurya iki n'iki cyangwa se kunywa iki n'iki ubu ngubu mujya munumva rega bavuga ngo ataka kantu kangwa ku nzoka kuki uvuga gutyo ngo aka kantu kangwa ku nzoka buriya rero iyo nzoka uba uvuga ni rugondo kera bajyaga bavuga ko ibategeka kurya ibi n'ibi cyangwa se kunywa ibi n'ibi ahangaha rero ugasanga umuntu agira ngo akantu ako ariko kose kabereye umubiri kawugusha neza gatuma ugubwa neza gatuma umera neza burya keza inda ngo akeza keza inda akantu kose kakuguye neza akantu kose gatumye umera neza ugubwa neza buriya rwose gatuma umererwa neza ngo akeza keza inda ahangaha rero kaba gafite inkomoko ku cyo ushaka kuvuga ngo impamvu inganururo nuko umubiri wawe utoranya inzoka yawe itoranya impamvu ni amahitamo yawe rero icyo umutima ushaka burya amata aguranwa itabi ahangaha ngo akeza keza inda nuko amahitamo uba ufite
yaba agendeye ku nzoka twavuze ngo ni rugondo kera bitaga gutyo nicyo kiba kikubereye amahitamo meza atuma umera neza rero ngo nakeza kezinda akeza kezinda dukomeze umugani wa gatandatu uragira uti akicaro keza kikuramo uzubwenge ngo akicaro keza kikuramo uzubwenge ahangaha uyu mugani twawusobanuza n'undi ugira uti amacumu yinda ntashira igorora erega no muri biriya bigeze kwivugaho baravuze bati uwirata ko ari intungane aritonda atagwa ahangaha bishatse kuvuga iki dushyi tugiye mu bisobanuro bisanzwe tukajya mu bisobanuro rwose byimbitse twavuga ko burya akicaro keza naho umuntu agera akumva aratuje akumva yaragwije pe akumva yageze ku ntera yifuza burya rero ngo akicaro ngo keza kikuramo uzubwenge buri ako kicaro keza hano kuri iyi si mu buzima busanzwe tubaho buri munsi nta muntu ugerayo oya ahubwo umunyabwenge uzi ubwenge iyo ageze ku kigero cyiza nicyo gihe cyiza cyo yakagombye gukora byinshi akiga byinshi nta muntu uvuga ngo yagezeyo nta ntungane ibaho ahubwo iyo abantu bavuze ngo uri intungane cyangwa se uratunganye nicyo gihe cyo gukora cyane cyo kwifata neza kugira ngo icyizere bakugiriye kitayoyoka bya bindi wagezeho bikayibaye umuyonga kwa kwitonda kwawe bikaba birashize ari akantu gato ukoze mu mvugo isanzwe mujya mwumva abantu bavuga ngo hari igihe umuntu areba ibintu byinshi yakoze ariko iyo akoze akantu kabi gato gahita gasenya ibyiza byose wakoze abantu bose bahita bibagirwa ibyiza wagezeho n'ibyo wakoze byose habaye akantu gato kabi gusa ibintu rwose musanzwe mubizi ko igihe icyo ari cyo cyose ugeze aheza utakagombye kwicara kiri mwanya oya ahubwo nicyo gihe cyiza cyo gukora no gukomeza gukora ibyiza no gukomeza guhatana kugira ngo utavaho usubira inyuma kugira ngo utavaho ugwa kugira ngo utavaho wibeshya ugasanga ibyo wubatse byose ibyo wakoze byose bibaye ubusa rero ngo akicaro keza kikuramo uzubwenge umugani wa karindwi uragira uti akiswe umugambanyi ntikaba kakibikijwe amabanga akiswe umugambanyi ntikaba kakibikijwe amabanga uyu mugani rwose urumvikana ni ukuvuga ngo ibuye ryagaragaye ntiriba rikisha isuka umuntu niba yabaye umugambanyi byagaragaye icyo gihe nta kumwizera icyo gihe nta kumubitsa icyawe icyo gihe nta kumubitsa ibanga rwose nta wizera umwanzi nicyo bishatse kuvuga ntabwo wakwizera umwanzi kuko byagaragaye ko akurwanya ari umwanzi iki gihe ntiwamubitsa ibanga ryawe cyo bishatse kuvuga ko akiswe umugambanyi ntikaba kakibikijwe amabanga umugani wa munani uragira uti akitumba karya uwabyaye ngo akitumba karya uwabyaye bishatse kuvuga iki umugani akitumba karya uwabyaye muzi ko kera burya abana
umuntu abaga wabyaye abana benshi nayo mpamvu batubyaye turi benshi abacyari rwose babyaraga abana benshi kuko babaga bazi ko abana ari amaboko ngo abana ni amaboko nizo mbaraga nizo mbaraga z'umuryango ariko kuri iki gihe imbaraga z'umuryango cyangwa se imbaraga z'umuntu burya ni ifaranga ni ifeza rwose iyo ufite ifeza byose birikora ifeza cyangwa se ifaranga rikora byose hano rero ngo akitumba karyo wabyaye nuko burya mu gihe cy'itumba murabizi ko ari mu gihe imvura yabaga igwa nyinshi cyane iki gihe cy'itumba n'ubungubu kirajya rwose bikadogera turi kugenda tugisohokamo ni nacyo turimo ni igihe cy'itumba turimo rwose turi kugenda tugisohokamo rero igihe cy'itumba kigeze abantu babaga bari nko mu nzu imvura yiriwe igwa ugasanga kurya bisaba kugenda bacana inkwi zatose nabwo kuzicana ukaba ufite abazishenye rero wabaga adafite abashenye adafite abana iki gihe yasabiraga hafi y'urugo agasabira nabwo ibitose ugasanga arimo gucana intoki mu gucana intoki rero ugasanga kurya biragoranye bitewe n'uko bitahiye ariko wenda waba ubundi wabaga ufite abana bagasenya bakagira batya bakagwiza bagasabira batya bagiraga batya bagacanisha izo nkwi nubwo zabaga zitose bagenda bazifatisha n'utundi bafite duke ugasanga ibiryo birahiye barariye icyo gihe rero bakavuga ngo akitumba karya uwabyaye kuko burya uwabyaye abafite abana bagiye bagasabira hirya no hino inkwi bakaza bagatekesha amafunguro yabo bigashya bakarya ariko uri wenyine utarabyaye wasanga asabira hirya no hino bikamugora guteka kugira ngo ahisha amafunguro afite naho ngaho babikomoreje umugani wa cyenda uragira uti ako bagaya niko kabageta ngo ako bagaya niko kabageta kugeta umuntu afata ko ari nko gukata cyangwa se kubaga ikintu ngo ako bagaya niko kabageta uyu mugani rwose urasobanutse cyane ahubwo nababwira imigani yindi twawusobanuza ni nko kuvuga ngo iyagayirwa n'iyakamwa iyagayirwa n'iyakamwa ubugabo si ubutumbi nta mutware kabeba ibi byose birasobanura ko ako bagaya niko kabageta ntimunumva bavuga ngo akazi gato niko karya ubwatsi nicyo bishatse kuvuga rwose nta mpamvu yo kurebera ku isura ngo akanaka cyangwa se ngo iki n'iki nticyabashe iki reka da ntibishoboka ahubwo reba ku cyo ashoboye umugani wa cumi ari uwa nyuma nirurangiza uragira uti ako umukobwa ashaka karamugarika ngo ako umukobwa ashaka karamugarika bishatse kuvuga iki burya ushaka inka aryama nkayo ntabwo ari umukobwa gusa nubwo bamuciriyeho uyu mugani burya uwo ari we wese ushaka ikintu iki n'iki agomba kuba yiteguye gukora icyo ari cyo cyose gishoboka kugira ngo akigereho agomba kwitanga kugira ngo akigereho nicyo bishatse kuvuga ako umukobwa ashaka karamugarika naha dusoreje rero ikiganiro twari twabateguriye kibanze ku migani icumi y'imigenurano isobanuye ku buryo umuntu amenya aho yayikoresha ndetse n'igihe yayikoresha tukagenda tuyisobanura umuntu agasobanukirwa ku buryo wakoresha umugani uwuzi nta gupfa kuwuca gusa ntabwo ari nk'aba bandi
baza bayisoma umugani wa mbere, uwa kabiri, uwa gatatu, uwa kane, akagera ku wa 20. Burya twagombye kumenya imigani tukanayisobanukirwa. Iki ngiki rero kiba kiba kindaje ishinga kugira ngo imigani tuyimenye, tumenye ibisobanuro byayo, tumenye aho twayikoresha n'igihe twayikoreshereza. Ku buryo niba ufite ijambo cyangwa se uganira n'inshuti zawe, ukagenda ukanobekamo umugani umwe uri buze gushyigikira ingingo yawe washatse kuganiraho cyangwa se yasobanura ibyo ushaka kuvuga mu buryo bwihuse, kandi utuma n'abantu nibura batekereza ku byo washatse kuvuga. Naha rero dusoreje iki kiganiro, tubifuriza ko mukomeza kugira amahoro n'amahirwe aho muri hose, mukagira imbaraga n'imbaduko mu kazi gasanzwe, kandi twizera ko mubisangiza bagenzi banyu babikunda kugira ngo nawo bavome imigani myiza bakoresha mu biganiro bisanzwe. Rwose turabifuriza ibihe byiza. Murakoze, murakarama. Mwari kumwe na Alexandre Ntakirutimana.